turaza kwibuka abo hagati mu kanya reka mbanze mviri ruhande rimwe murakoze nyakubaka ku mijambo nitwa Eugene Mutijima ndumuganga muri CHU ya Liège mbona nje ibyo abanyarwanda baho hanze bamenya ku Rwanda ndetse n'abanyamahanga ibyinshi nibyo baba basoma muri internet byinshi donc usanga muri internet harimo abasebya usanga kandi harimo nabandi bon abasebya nibo benshi malheureusement nabantu ku giti cyabo basebya ni benshi ugasanga ibyo abanyarwanda tumenya cyangwa abanyamahanga bari hanze ahangaha atari des fois ukuri kwa nyako iyo usomye uzi realite z'igihugu urashishoze ariko harundi usoma akumva bikamutera gushidikana bikamushyiramo za dute ku miyoborere y'u Rwanda kubyo abayumva ariko undi yabisoma akabifata nk'ihame kandi nta na kimwe na kizima kirimo example natanga ni nk'iyi raporo ya Loni iherutse gusohoka cyangwa kira gitabo cyanditswe n'abahoze ari abategetsi bahunze u Rwanda kitwa Rwanda briefing byinshi ni bisenya u Rwanda cyane ariko njyewe impungenge ngira mbona nubwo u Rwanda rwateye imbere muri internet mu koranabuhanga communication sanga ngidakurikira cyane ntabwo media zikurikira ntabwo u Rwanda rwandika cyane nk'abandi hanze abanga u Rwanda benshi bandika byinshi cyane free information nyinshi njyewe nkaba nashaka kubasaba ngo mutubwire ni icyo mubitekerezaho ukuntu mushobora gukoresha iyo free information kugira ngo abari hanze n'abanyamahanga bagerwe bamenye amakuru mazima nibura iyo free information ibe equilibre ntibihengame ku giti cy'abahora basenya gusa murakoze abakwakira ikindi kibazo kimwe cyangwa bibiri hakabanza hagasubizwa itsinda ry'ibazo bitanu nyuma tukaza gusubira gutanga umwanya w'ibindi bibazo abo hagati ego wowe uri kuri uwo murongo wa mbere ubanza hagati wateye urutoki wambaye ikote nuko haguruka ni wowe okay ni wowe wala arizi arizi ni wowe nitwa Mabenga Jean Pierre nyakwa president wa republika nitwa Mabenga Jean Pierre najya naye mbashimire bifuriza ikaze afete na kibazo mfite kuko ibazo byose narabibajije barabisubije mfite ibitekerezo bitatu gusa igitekerezo cya mbere ni kijyanye na integration y'u Rwanda muri communauté ya East Africa mu byerekeranye n'iri ya processus yo kwishyiraho ifaranga y'agaciro rihuriyeho muri ako gace ndabivuga kubera yuko inyo europeenne yikoresheje iriya banki centrale ishyigikiye uwo mushinga ndetse na Fonds Monetaire International gusa nagiraga mbibutse kandi murabizi nyakubahwa perezida wa repubulika ko iyo processus yaje guhura n'ibibazo bitewe n'uko politique budgétaire ya hano itajyanye n'uwo mushinga nk'uko bigomba urugero natanga n'ibibazo ubugereki bwahuye nabyo none nagira ngo nyakubahwa perezida wa repubulika muri gihe muri processus muzasabe ko iyo politique budgétaire nayo yategurwa neza kugira ngo tuzahe
sinyare yuko tutarifite intege nkeya ndetse mukaba mwanasaba ko habaho ikigega gishinzwe kurengera iyo politiki. Ikindi gikurikiyeho nuko mu byerekeye n'isoko ry'akazi tubona ko u Rwanda rurimo ruratera imbere cyane kandi nkuko turi muri iyo community tukaba twabasabaga yuko mwagerageza gutekereza nk'agence nkuko dufite Rwanda Revenue Authority mukaba wenda mwatekereza gushyiraho Rwanda Employment Authority kugira ngo ibashe gukurikirana ibyerekeranye n'akazi mu Rwanda ndetse no muri processus ya integration. Icya gatatu ni ukugira ngo tubashimire kuko ibyerekeye na diaspora ubu dusigaye tubona ko mutwitayeho ko kandi natwe tubyitayeho gusa tunyuze muri DG mwaduhaye twagira ngo muzadukorere ibishoboka byose kugira ngo niba dushobora kuinvestisa iyo DG igira ingufu noneho iduhe information zose zishobotse. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikibazo cya nyuma mu itsinda ry'ibibazo bibanza gusubizwa kugira ngo tuze gukomeza, reka ngihe umutegarugori ko nabone habaje umwe gusoma umutegarugori. Murakoze. Mbere y'ikibazo mfite nitwa Kabagwira Konsore. Nui monse ikibazo cyanjye ariko mbere yo kukivuga ndabanza gushima nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubwo ubwo twamwandikiraga umugabo wanjye yarafunzwe noneho turamwandikira hamwe n'abana mfite fotokopi yabyo hano nuko twabonye igisubizo cyiza mwarakoze baramurekuye. Ikibazo cyanjye rero giteye gutya nuko inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka batamwemereye ko yaza gusura umuryango we mu gihe yamaze kuva muri gereza. Murakoze n'icyo kibazo nari mfite. Urakoze cyane nkunda umugore utarondogora. Reka tubanze twumve ibisubizo cyangwa se abafite ibyo bunganira ku bibazo bya mbere bitanu turaza gusubira kwakira ibindi n'ibindi bitekerezo nyuma. Murakoze. Ngirango ibyinshi ariko ndumva bidashaka igisubizo ahubwo bishaka ndagira icyo mbivugaho gusa ibijyanye n'ingwate n'iki ngirango sinzi hari ibintu byinshi ngirango hari bidasobanurwa ngirango za ambasade za dufasha zikarushaho kubisobanura cyangwa n'izindi nzego n'abava i Kigali bazi naha ariko uburyo abantu babona amazu bakubaka amazu ibijyanye n'ingwate birashoboka kandi biriho birakorwa hari abantu benshi kandi ba diaspora nzi bagiye babona uko bubaka amazu cyangwa bubakirwa amazu bitewe n'uko bishyize hamwe bitewe n'uko ariko noneho hari na bank ishinzwe ibyo gufasha abantu kugira ngo babone icumbi ibyo anavuga byakorerwa aba diaspora
ndabona birakora kandi ntago bikora bigamije korohereza aba diaspora gusa ahubwo n'abanyarwanda bose uburyo bumwe bushobora gukoreshwa bufasha abanyarwanda muri rusange ni nabwo kuko n'uwo mu diaspora none hashaka inzu mu Rwanda byakoroha kugira ngo bikoreshe bitewe n'ubushobozi afite ndibwe rero ko ubundi atari ikibazo kinini cyane abantu babahagejejeho amakuru ahagije y'uburyo bwinshi bwakoreshwa kugira ngo abantu babone amacumbi mu Rwanda birahari kandi birakora hari benshi bamaze kugira amazu icya kabiri cyo mu Budage kijyanye na departement ibi abashinzwe diaspora ubundi departement y'abashinzwe diaspora irahari muri ministeri y'ububanyi n'amahanga ariko noneho muri za ambasade ntabwo ari departement gusa na ambasade yose irabashinzwe ambasaderi bose bashinzwe korohereza diaspora kugera ku bishoboka bashobora kubafashamo kugeraho ndumva batari ibyo Budage gusa ariko niba mu Budage bafite ikibazo cy'umwihariko icyo nyicyongera ngo ba ambasaderi b'u Rwanda bo muri ibihugu byo mu Burayi bari hano ngira ngo barabyumva bakomeza bagafasha nabo ibya nsengiyumva kohereza n'amafaranga mu Rwanda kuki ntabwo nibwira ko ikibazo cyabaye iki ntabwo nacyumvise neza ariko umushinga w'ubwo tuzanyirango nibutse ko hari umushinga w'ibaraho uri mu ibaraho twandikiye ubwo tuzaguha igisubizo turifuza ko byakoroha abantu bagashobora kugeza amafaranga kubo bifuza kuyagezaho Dr. Mutijima ibya internet ngira ngo mvuge ibintu bibiri byasubizwa n'ibintu bibiri nibwira ko abantu ba icya mbere ukuri kurivugira kugeraho kukivugira kwa hari ikintu tutakuye gutezukaho mu Rwanda byinshi bikorwa byinshi byiza bihari bitavugwa akavugwa ibi akaba ari by'abantu bakomeza kwandika kenshi umuntu umwe akandika ukagira ngo nabantu ijana kandi ari umuntu umwe wandika kubera internet n'ibindi uko biteye ntibikuriye kutuvana ku kintu kimwe ikintu kimwe cya mbere cy'ibanze ni ibyo dukora tugakomeza tugakora ugakora ibintu bizima barabivuga bakavuga nabi bakabisebya ariko ubwabyo ugeze mu Rwanda arabibona kandi babifitiye n'akamaro n'inyungu abanyarwanda icyo ntabwo twakivaho kubera ko abantu bavuze nabi aba ari cyo dukomeza dukore ibintu bigaragara